niko kwibiri ibicyo nkoreye. Don't panic, please. You are mine, eh? What? You are mine. Queen. Queen. Mufati ibirahure. Fati ibirahure. Ibi ni biki se ka? Niko shaka. Niko zinyuma. Mama. She's my mother. Alex, wagize ikintu bikoraho. Nakora iki? Fani, nakora iki? Ariko ntamwiziti yawe. Kenya, nakora iki? Maya. Kwini byishimo bye birapfuye. Ibintu Tom yateguye igihe kirekire. Birapfuye gutyo kubera mama we. Umva n'ikiro nakimena. Ese ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ni ibiki bibaye? Ese mama kwina zamubaga byiza cyane. Ese ndatashye. Narakundi ni ibyo tutazi turakora cyane. Cyari tuteranyije hano cyapfuye. Sinigikwe. Kwese bibaye. Kandi ibintu twateguye byose bipfuye ubusa. Ibi ni ibiki? Alex. Ubundi bakora kimwe kumara ku buryo barebe Uva kwi. Niba uzi ko nakubyaye, utifuza ko mubyaruka. Kuramo iyo. ntayandi gukora mama ntayandi gukora Kwini. ntayandi gukora Niba uzi ko unkunda kandi unyubaha ndi nyoko wakubyaye. Niba utashaka ko mubyaruka kuramo iyo mpeta. ntayandi gukora Kwini. ntayandi gukora ntayandi gukora mama Kwiyikuramo ku neza. ntayandi gukora Kwiyikuramo ku neza. Kwini. Yakora inshuro 10. Eshatu zona ntabwo zuba. Wenda bigiranyije kwiyikuramo iyo mpeta. ntayandi gukora mama Stop. Queen? Ariko mama Queen. Uri umusazi? Niki kimaze kogusha mu tugo. Uri mukuru murapfiki ko nta mugabo mupfa ko ntaki muri gupfiki. Zuri papa mama wanjye baye mama Ese murapfiki? Queen, urapfiki nani? Ubu nawe washyigikiye ko Thomas amwambika impeta reba papa kwido reba. Ibi bintu babishyigikiye. Ariko si. Ariko Thomas. Umeshana sabibone. Uraba gutyo sabibone. Reba. Uzi ko Thomas we mwambitse. Ibyo bintu babishyigikiye. None se bitwaye iki? Ngo gutya. Musubiza ikibazo kubajije. Ntacyo nshaka kumva Queen igende sibisigarana naso mu bitekerezo mu biganireho. Umva baye hano gahagarara ngaho sikuganira n'umukobwa wawe. Muvuge ku byiyo beta. Muvuga. mama wanjye baye koko Mu biganire mama wanjye baye koko rero mama wanjye Ma fille. Ciao. Ariko mama urashaka iki? Mama Queen. Mama ntabwo ngiye impetanyisha. Udatuma murambura ukuboko imbere y'umwana. Mbabarira. mama wambabariye banda Queen ntabwo kimwe mu mahoro kimwe mu mahoro
kuramo iyo mpeta. Tuza ndabyikemurira. Genda ndabyikemurira. Bikemurira. Genda mama kwimbabarira. Mbabarira. Papa kwira bikemura. Ndabyikemurira. Ndakubashye. Ngo bikemure. Queen. Komera ndagushyikira. Uryumva. Ndagushyikira ikizakorwa cyose nzagusapotinga. Uranyumva? Kuko intambara zawe menye ko intambara zawe ndazirambiho bigezaho. Ariko wowe waraganira na Tomasi avuga ikintu apfa na mama wawe. Nta kintu na kimwe nzi. Ndabyikurikiranya, sibyo? Mukora sansaza. Kandi aratuma mfata umwanzuro mubi. Umwana wanjye aramushakaho iki? Kuki afuhira uriya musore no kubera iki? Nawe se aramushaka mbimenye? Guna urambye ko ushaka ngo tuganire. Yego. Ndagushimira kandi ko nabigusabye kuza hano ukaba waje. So ngira ngo yari mbwiye. Papa Queen rero narice mbatekerezaho pe ndavuga ni nakugira inama yo gutumiza umuryango ukaza ukawutekerereza byose papa aho kugira ngo umusenye urugo uyu muryango wanyu hano mu musenyi uyu nguyu we na mama Queen na Queen none ni imyiryane yanyu ya buri kanya hato na hato buriya Queen ntago ari uruhinja. Queen arimo arakura yarakuze ibintu mukora byose arimo arabareba. Ni ubuhe burere murimo kumuha? Ese ko kera bavugaga ngo kera gihe cya mbere ngo iyo bashaka kurambagiza umukobwa barambagizaga nyina cyangwa se wabo uko bameranye. Mbwira nuhe musore washaka Queen areba ibintu mukora? Mama Queen muramubwira kuvugisha ukuri. Nako Mama Queen nyine wamwegera. Umva? Wamwegera? Umva Papa Queen. Wamwegera cyangwa se ugatumizaho imiryango nk'uko ndimo mbikubwira. Mukaba mwabikemura rwose. Ko ndamaze kunyambika impeta. Marisi najyana tukarya. Habanye ngo risane ryamira. Nyine nje watangaje tukarya. Queen wanze gutaha. Jewe ntago nakomeza guhagarara igihe kingana gityo. Queen ntabwo byashoboka. Ko nakwambitse impeta ntago nakurongoye. Ariko Dina. Urya iyo nkurebye wowe ubonamo ikintu njyewe udashaka kukimbwira. Njye Dina kuvugisha ukuri aho harimo akantu ntazi ukuntu kameze uko kushaka kukuzi ko numvuze kuki utakumbwira ukuri se. Ukuri nyine ni nuko nyine yavugisha ukuri
akavuga impamvu ki adashaka se nanjye muranibaza impamvu ki adashaka abana bakuru ubukwe ni iyihe? umugore wanjye w'ahazaza ariko utarwanona kandi urabizi humura sibyo kwima kandi urabizi ko twese turi abantu birashoboka ko tutashobora kwikontorora kandi ibyo twasezeranye ntibikora urabizi Imana irabyanga sibyo kwima kandi wihangane nuko ndagukunda okay icyo byamubwire nuko papa wawe adushyigikiye What? papa aradushyigikiye Niko nkubwiye? yego Wow. Thank you God. aturi inyuma nawe rero uzarinda isezerano ryawe kuri njye ry'urukundo rwacu ntukabone ibyo nkora wumve ko ari ukukwanga ahubwo ni ukukubaha no kuguha agaciro. We nta kibazo uba wumva koko? Nta kibazo wumva ko gihari cyatuma yisaza kuri yagira ate? Nje mba numva yatubwiza ukuri pe. Akatubwiza ukuri. Kuva kwinjye mba numva ashaka kuri kwa makwine mu mutima we. Ko mugira inama kenshi gashoboka. Dina. Akwenda kumva pe. Inama ngiriye niyo. Nabitekereje nanjye. Nawe warabitekereje? Ntekereza guhamagara umuryango. Wahamagara ariko? Umuryango wanjye ni nawe kandi wa mama Queen kuko mama Queen nta muryango agira. Ibyo byaba byoroshye ahubwo. Byibura bakaza akatubwira mu ruhame. Ikintu gituma adashaka ko Queen na Tomasi babana. Cyo ni cyane. Ariko byo nayo nabihagaritse. Nyumvira. Ariko ndabona finalement ino bikoje gukora nzabikora. Oya niko ugomba kubikora. Ariko kandi nanone nkavuga ngo ku myaka yacu nawe wibaza ibintu bitigeze biba mbere bikabibaye muri uyu mwaka umwe nawe utari washyika kumva ngo papa Queen na mama Queen bateranye hejuru. Icyo ni ikibazo. Ikindi buriya umwana wacu yabibona psychologiquement ashobora kuba atari ko se niba ingo zimeze zitya uko papa na mama babanye ngiye urwanjye ruzamera. Nibyo nanjye nakubwiraga. Kimwe cyari kibazo. Ariko kandi turakuze tugomba gushaka igisubizo kandi soon as possible kandi tukakibona. Igihe mwahereye nta gisubizo mwarabonye ko nibyanga nzafata umwanzuro nk'umugabo c'est tout. Nimba papa dushyigikiye ugomba kwerekana ko always urukundo ruratsinda. Wow. Queen, urukundo rwacu ntabwo ruzigera rutsindwa. Ntabwo ruzigera rutsindwa for sure. Ntabwo ruzatsindwa. Mama wawe azabona ko yaruhiye ubusa nabona bimurenze nawe azadushyigikira. Ndakwishimiye kandi tuva umutima wanjye unezerewe. Rero namaze kodaringa kabu yawe so ndibaza umushoferi aragutegereje hanze. Ngeze umwandikira amubwira ko agomba kugutegereza arabyemera. So take his number. Ariko sinumva. Queen, please. Rero nzaza kureba iwawe.
I love you. Queen, I love you. Yes, ujye ukomeza ube kwihangana gusa. gusa dina nkubwiye hari ndabi gusubiramo hari ikintu kiri hagati yawe na mama Queen kandi muhuriyeho udashaka kumbwira ariko duni pahe ndakumva yawe ushaka ko kizamuturukaho okay sabo ariko ndagushimiye kuri uyu mwanya watekereje ko byibuze ikintu cyagarura ituze mu muryango wanjye ndakigushimira cyane bigaragaza ko byibura hari icyo ushaka ku muryango ushaka umuryango wongera ugasubira nka mbere kandi ndabigushimira dina Imana ikomere umugisha urakoze Bon appétit. Merci. nawe ryoherwa sheri. Merci. Tu umunsi batetse si bisanzwe se byo kurya bya hano biba biryoshye byo ndabizi. Muhungu nahaye akazi arabizi pe. Patrick azi guteka yakunda usibye ko agira ikiburi rimwe na rimwe ku wundi azi gukora. Nuko nagendesha umutwe. Ntagira ikiburi? Agira umutwe munini kubi. Kuna nabibona. Queen. Tuzabibona. Appétit ma chère. Bitewe cyangwa bimeze bite? Kwikuta rya bitewe bariki. Queen. Azo umukobwa wawe dore niwe ujya wivumbura yo muri akureba sinzi ibyo yigira. Ni bimeze bite? Ndashaka kurya genje kuryama. Ngwiki? Wajya kuryama ngaho rya Queen. Soma Queen. Queen ufite ikihe kibazo? Hejuru y'ibyabaye ejo bundi byose njye wakishima. Uri njye wakongera guseka. Noneho reka kubirya. Bireke hanyuma urebe ko ngiye binanira. Soni, haku bundi wigize ibiki. Ufite kumwumva ariko ntabwo. Akwiryoherwa. Muse kumumva se mwumva ibiki. Ngaka ariko undi nyine karandura. Hako se wigize ibiki. Umva utatuma mbihirwa di. Ibyo kurya biryoshye gutya. Ntuntisha umutwe. Okay. Fata amafunguro ibindi bisubira nyuma, sibyo? Kunywa nyuma. Mange avec appétit. Nako mureka, wowe wirinde. Ese, munakwinginga nkwinginga uruhinja. Nawe se urabiretse? Uretse nirere. Queen. Ukunda kuvuga ibintu by'amashuri cyane ngo umwana wawe azangwa n'umuntu ufite amashuri. Yes, n'undi wese niko yabyifuza.
Akumwaritse tukarya. Ibyo by'amashuri byo bigarutse gute? Mu nkesha apeti. Si papa wari uzi ko yatubeshyaga? Papa, wari uzi ko yatubeshyaga? Tubeshya iki? Avuga ko ngiye kujya kwiga hanze. Hasi murumva icyo kiganiro cyagomba kuzana ku meza. Mwagiye mureka kuvanga imirimo ibiri. Ibyo bibazo byose mubizanye gute turi ku meza? Papa queen and queen. Mureke nirire. Ati turimo turaganira mu kintu. Bigize nashaka ko bimeze. Neza aragira ku bintu bidahari. Agera ku nkuru yahimbye kugira ngo umuntu gusa nyine ntandukanye na Tomasi. Okay. Ako ntabwo ari kumutekereza, ntabwo nigeze kubera. Ntabwo nigeze kumwatanga ko kumbeshya mu makuru. Ako se mwari ibyo muryo. Okay, fine. Okay. Turyohere. Ja? Aramushyize amateganya na. Injira karibu. Tomasi kandi. Yes. Mama. The queen of my heart. Oh, very big and beautiful heart. I can now feel you.